Mwaramutse mwangegera mwe, mwiriwe mwamihiri. Uyu munsi rero tugiye kujya kuri resitora y'abazungu, y'abashinwa bashimushayi. Uyu munsi tugiye kujya muri resitora nk'uko mwabibonye aha hasi. Ntabwo ndabizi mwarize, mwasomye n'abatasomye muri mihirimbiri. Uyu munsi tugiye kujya muri resitora y'abazungu, y'abashinwa, turebe ibyo bisimba bavuga barya, turebe niba bagira n'umuntu. Barambwiye ngo bagira n'ibiryo by'abanyarwanda. Umuhungu wa Gatanazi rero nabyutse navuga ntaha nkajya kubireba, nkareba ukuntu bimeze, ngo hari imiceri, ngo hari ibinga amakaroni, ngo hari ibiki. Aha narababwiye ngo tuzajya mu maresitora agiye atandukanye. Iyo resitora rero iri mu mujyi. Aka kanya imodoka iri ready ku buryo agiye gucucumuka nkajyayo, nkajya kure kure byifashe. Rero mwagegera mwe, abantu mubyutse mujye kuhabara, abagiye kubwerabwera mujye kubwerabwera, abagiye mu kazi mujye kubwejura, mujye gushaka uwo mugati n'ingegera zihennye, muryame nzaba ndeba yegera. Uyu munsi rero twagiye, niyo video y'uyu munsi ni ukujya muri resitora tukareba ibiryo bafite, byaba na ngombwa tukabaha bande ba nyina. Rero guma kuri iyi video cyangwa ujye kwa nyoko umvire kuri video, ugume cyangwa uhareke, ukore subscribe cyangwa ubireke. Rero ingegeranyi zimaze ku minsi zimbaza ngo kakajwi wagiye he, kakajwi wagiye kubwejagurira he, ko tutaguherutse? Mu mwuka mubyumva nabyaye ibicurane, ndi gupfuneka nk'akanyana ka karibushi, meze nk'agahene bari kwimya. Maze iminsi umutwe uri kundya, ibicurane byabaye byinshi kubera ko hano muri Amerika hagiye kuza ibihe by'ibyiki by'imiyaga. Rero abantu bafite ubugegera bwinshi mu mutwe tubyara iki? Turwara isepfu, bamwe bakarwara ubupfiniziri. Izo ni indwara za kera zo mu cyaro. Rero abantu mwibazaga ngo umuwe batarazi ngo nagiye he, ntaho nagiye, ndahari, akabi ntaho kajya. Ingegera zari zajya ngo kakajwe ngo yabuze video mbaha, nabuze video mbaha, ariko mana muri ingegera ntabwo nabura video mbaha. Niyo nabura video mbaha, nafata video y'iminota 2 ndi kubaha bande ba nyoko. Rero ndi tayari kuguruka. Twagiye mu mujyi, ndajya mbere kutuntu dukeya mu muhanda turi kugenda. Nitunagerayo abazungu tubahe ba nyina, nitutaba ba nyina tubahe ba nyoko. Sawa sawa.